ndahiriye u Rwanda ko nzatunganya imirimo nshinzwe ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda n'umukuru w'igihugu kandi ko nzaharanira ibyagirira avuka Rwanda bose akamaro gutinya none se ziriya nsoresore z'abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki ngiye kugaruka kuri bimwe mu byaganiriweho mu nama za guverinoma y'abatabazi by'umwihariko zabaye mu kwezi kwa gatandatu kose cyangwa se kuva mu mpera z'ukwezi kwa gatanu kugeza mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi byinshi mu byagarutsweho muri iki gitabo byavuzwe muri za agenda cyangwa se udutabo dutaba minisitiri wo muri guverinoma y'abatabazi bitwazaga bakandikamo ibyavugiwe mu nama agenda z'abaminisitiri batandukanye bitabiriye izi nama barimo Jean Kambanda wari minisitiri w'intebe ndetse n'abandi baminisitiri bamufashaga barimo Paul na Nyiramasuhuko ngira abatwara Augustin na Edouard Karemera n'abandi batandukanye nizo zavamwe ibyo tugiye kuvuga muri ibi biganiro bitatu by'urukurikirane Dr. ngira abatware Augustin ministre w'imigambi ya leta madame Nyiramasuhuko Paulina ministre w'umuryango nimubereho myiza abategarugori ariko sha uzaho ruvumba ibiganiro byacu tavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuru da reka mbabwire nti mufite internet ni musure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeza abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha nagira ngo nshimire dushimire abagize iyi guverinoma twashyizeho cyambere ko bose biyemeje kudufasha kugira ngo muri iyi minsi igihugu cyacu gikeneye ingufu z'abana bacyo cyane cyane abitanga kurusha abandi igihugu cyacu dushobore kugitabara guverinoma y'isi y'abatabazi iteguye ikanashyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside yakorewe abatutsi kuva mu kwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'1994 yakoze byinshi ariko byose byari bifite umurongo umwe ari wo gutsemba abatutsi kuko kuri umwanzi yari umututsi wese ahava akagera rero kumwica agashiraho burundu n'ibyo byafatwaga nko kuzana amahoro ariko iguverinoma nubwo yatsembye abatutsi nayo ntiyorohewe n'ingabo za RPA Inkotanyi zayokeje igitutu impande zose birayicira nayimira ahubwo ibangira amaguru ingatira ahunga kugeza yambutse umupaka wa Zaire n'u Rwanda yerekeza mu buhungiro ihinduka guverinoma yo mu buhungiro ariko uko byagenze kose aho leta y'abatabazi yaciye hose abatutsi barapfaga kuko nta yindi ntego yari yagiriyeho uretse gushyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside wo gutsemba abatutsi burundu kimwe mu bigaragaza uburyo Jenoside yakozwe iri mu mugambi wa leta n'uburyo mu nama nyinshi z'iyi guverinoma kuva ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 kugeza tariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi muri uwo mwaka w'1994 Jenoside ariyo ngingo bigagaho kurusha izindi mu minsi ya nyuma aho bari batangiye no kwiga ku buryo barimo batsindwa intambara ubwo inkotanyi za RPF zariho zikubitira fara hareba inzega rero mu biganiro bitatu bikurikiranye tugiye kugaruka kuri bimwe mu byavugiwe mu nama zitandukanye za guverinoma y'abatabazi mu minsi yayo ya nyuma iyi ni Intsinzi TV wowe bategura iki kiganiro ni Bizimana Christian nawe ngiye ugiye kukibagezaho nitwe Rike Safari Perezida Habyarimana Juvenal amaze gupfa ku itariki ya 7 ndetse n'itariki ya 8 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 abahutu babaheza ngo nibo muri MRND ndetse n'ibice bya hutu pawa by'amashyaka atandukanye byarimo MDR Power PL Power ndetse n'abarwanashyaka ba PSD biyumvaga muri Power ndetse n'abandi barehojwe na politiki ya hutu pawa yo gutsemba abatutsi burundu bahuriye mu nama yabereye ku biro bya Ministeri y'Ingabo aba rero nibo bumvikanye gushyiraho guverinoma ihuriweho n'aya mashyaka maze gashyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside nk'uko umushakashatsi n'umwanditsi ku mateka ya Jenoside yakorewe abatutsi Bwana Habonimana Charles yibyanditse mu gitabo cye ni igitabo kibanze ku buzima bwihariye bwa Dr. Sindeko bwa Theodore n'uruhare rwe muri Jenoside yakorewe abatutsi akita The Political Motivation in the Executing the Genocide Against the Tutsi in Rwanda The Road of Dr. Theodore Sindeko bwabo yavuze iyo nama yahamagajwe kandi yoborwa na Colonel Theoneste Bagosora ndetse tumirwa mba bari bahagarariye amashyaka yose nababwiye akaba amashyaka yarahuriye muri Hutu Power ndetse ahuje ibitekerezo byo gutsemba abatutsi kandi buri ruhande rwari ruhagarariwe muri iyi nama MRND yari ihagarariwe na perezida wayo Ngirumpatse Matayo
Vice Perezida wayo wa mbere Duwari Karemera ndetse n'umunyamabanga wayo mukuru Joseph Nzirorera. MDR Power yari ihagarariwe na Karamira Froduwari ari kumwe na Donat Murego. PR Power yari ihagarariwe na Justin Mugenzi ari kumwe na Agnes Ntamabyariro. Kuri PSD nubwo abayobozi bose ku rwego rw'igihugu bari bishwe ariko ntibyabujije ko harimo abarwanashyaka bayo biyumvaga muri politiki ya Hutu Power biyunze ku bandi ba Jenosideri. Rero umwe muri bo nawe yaje muri iyo nama ahagarariye PSD. Abari baraho bitwe ko bahagarariye PSD yari François Ndungutse na Rafiki Nsengiyumva ya Sente. Abandi bantu bitabiriye inama n'abantu baturutse mu ishyaka rya PDC barimo Sibomana Jean Marie Vianney, Kabanda Celestin na Ruhumuriza Gaspari. Aba rero nubu bumvikanye bashyiraho guverinoma y'abatabazi. Noneho nyuma y'iminsi ibiri iyo nama yo gushyiraho iyi guverinoma yirahiye tariki ya 9 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 bikorerwa muri Hotel Diplomate ndetse itinatangira gushyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside yari ishyiriweho. Iyi guverinoma ikijyaho yahise ijya gukorera muri Hotel Diplomate ariko kubera Kigali yahise ijya mu bihe by'intambara yatangijwe na RPA Inkotanyi kugira ngo ihagarike Jenoside, iyi guverinoma yahise ihungira Igitarama. Hari tariki ya 12 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994. Ukwezi kwa gatandatu kugitangira tariki ya 4 z'uko kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994, iyi guverinoma yahungiye ku Gisenyi kuko umujyi wa Gitarama nawo wendaga gufatwa n'ingabo za RPA Inkotanyi. Rero iyi guverinoma yakoze inama nyinshi zateguriwemo Jenoside aho yari itaragera ndetse zikanasuzumirwamo uko yari irimo ikorwa aho yari yaratangijwe. Ndetse mu minsi ya nyuma inama z'iyi guverinoma zatangiye no kureba ku buryo noneho intambara yari irimo ibananira ndetse banarebera hamwe uburyo bwo gutsemba Abatutsi mu buryo bwo kubamarira rimwe. Nifashishije inyandiko zo mu gitabo cyashyizwe hanze n'icyahoze ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021 kiswe Rwanda 1991-1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ngiye kugaruka kuri bimwe mu byaganiriweho mu nama za guverinoma y'abatabazi by'umwihariko zabaye mu kwezi kwa gatandatu kose cyangwa se kuva mu mpera z'ukwezi kwa gatanu kugeza mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi. Byinshi mu byagarutsweho muri iki gitabo byavuzwe muri za agenda cyangwa se udutabo dutaba minisitiri wo muri guverinoma y'abatabazi bitwazaga bakandikamo ibyavugiwe mu nama. Agenda z'abaminisitiri batandukanye bitabiriye izi nama barimo Jean Kambanda wari minisitiri w'intebe ndetse n'abandi baminisitiri bamufashaga barimo Paul na Nyiramasuhuko, Ngira batwara Augustin na Edouard Karemera n'abandi batandukanye nizo zavamwe ibyo tugiye kuvuga muri ibi biganiro bitatu by'urukurikirane. Nkubwo Nyiramasuhuko Paul na yanditse muri agenda ye kw'inama ya guverinoma yo ku itariki ya mbere Kamena mu mwaka w'1994 yemeje ko abaminisitiri bakomeza gukurikirana ikorwa rya Jenoside muri gahunda bise autodefense civile muri za perefegitura. Gitarama igakomeza gukurikiranwa na Minisitiri Nzabonimana Kariste naho Gisenyi igakurikiranwa na baminisitiri Augustin Ngirabatware na Jean de Dieu Habineza n'ahandi gahunda igakomeza gukurikiranwa n'abaminisitiri bahashinzwe mu rwego rwo kwihutisha autodefense civile. Paul na Nyiramasuhuko yarashinzwe kwikurikirana muri perefegitura ya Butare ku itariki ya 31 Gicurasi mu mwaka w'1994 ko yakoresheje inama muri komini za Mayaga, Rusatira, Ruhashya na Nyabisindu. Ntabwo yavuze abo yayikoranye nabo ariko yagaragaje ko havuzwe ku kibazo kirebana n'urugamba. Yandika ko kugemurira abari ku rugamba bidashoboka donc bagomba kurya ibyo basanze. Nyiramasuhuko yakomeje yandika uburyo Jenoside igomba gukomeza gukorwa akabivuga muri aya magambo: gusaka hose mu ngo, kuvanaho ibihuraho biri hose, gutema amashyamba, kugurira abaturage ibikoti by'imbeho, gushaka imipanga, gukaza uburinzi kandi hakanashaka urubyiruko rugera ku 2000 bizewe mu gihe kitarenze iminsi ibiri no kwambara ibirere nk'ikimenyetso kiranga abahuje umugambi. Nyiramasuhuko yanagaragaje amazina y'abategetsi bagombaga kuyobora icyo gikorwa cyo gushaka urubyiruko muri Butare rwiyongera ku rukora Jenoside muri komini no kubaha ibikoresho byavuzwe. Komini Maraba, gushaka abasore 30 bishingwa wari diregiteri wa gereza ya Butare ariwe Munyeragwe muri komine Ruhashya, gushaka abasore 30 bikayirwa na prokureri wa Repubulika y'Butare Bwana Matias Bushishi muri komine Rusatira, gushaka abasore 60 bikayirwa na Sylvain Harindi Ntwari wari umukuru wa serivisi y'iperereza muri Butare muri komine Mugusa, gushaka abasore 60 bikayirwa na Perefe Colonel Alphonse Nteziryayo. Naho muri komine Runyinya na Gishamvu ntihagaragajwe umubare w'abakenewe ariko Paul na Nyiramasuhuko yanditse ko icyo gikorwa kizayorwa na Superefe Asiyeri Simbari Kure. Umugambi wo kongera umubare w'interahamwe mu gihugu hose warakwiriye kuko muri agenda ya Jean Kambanda yo ku itariki ya 4 Kamena mu mwaka w'1994 Kambanda yanditsemo ko kugira ngo batsinde umwanzi hagomba gushakwa abasore 30 muri buri komini, ni ukuvuga abasore 30 muri komini 145
ubwo bari kuba bangana n'ibihumbi 4350. Iki gikorwa gishingwa ministri nyiramasuhuko Paulina. Icyo gihe hanavuzwe ko intwaro zari zaratumijwe muri Afrika y'Epfo zari kugera mu Rwanda ku wa mbere tariki ya karindwi Kamena mu mwaka w'1994 imbere ya saa sita. Muri agenda ya Paulina nyiramasuhuko yanditse kandi ko muri komini Ngoma yo muri prefegitura ya Butare hagombaga kwitabwaho kurusha ahandi, hagashaka abantu bihishe mu mashyamba kuko bitatu bya kane by'ubutaka bwa komine bugizwe n'amashyamba. Akomeza avuga ko buri wese agomba kugira icyo ashinzwe kandi muri buri serire hagashyirwa ba responsable byibura batanu, akanamenyesha ko kaminuza nkuru y'u Rwanda yifuza guhabwa imbunda mu rwego rwa autodefense civile kandi ko kaminuza yiteguye kuzatanga amafaranga y'izo mbunda. Iyi gahunda yo kwihutisha Jenoside batsemba Abatutsi bari bataricwe kuri aya matariki inagaragara muri agenda ya Jean Kambanda wari ministri w'intebe, Augustin Ngirabatware wari ministri w'igenamigambi na Edouard Karemera wari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu. Kambanda na Karemera bakatiwe igifungo cya burundu n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriyeho u Rwanda, naho Ngirabatware akatirwa igifungo cy'imyaka 35. Ku itariki ya mbere Kamena mu mwaka w'1994 nyiramasuhuko yanditse ko habaye inama ya guverinoma yaganire ku migendere y'intambara ikamenyesha ko ingabo za guverinoma zari muri bataya 96 yabarizwaga imuvumba zageze zitsindwa mu birindiro byazo zigahungira ibyumba zikomereza Rwamagana, Kibungo, Bugesera, Nyanza na Rukondo. Nyiramasuhuko yagaragaje ko inama ya guverinoma yasanze abasirikare bakeneye ibikoresho ngo bakaba bari bafite ikibazo cy'ibyitso ngo biri mu basirikare, ngo hakaba kandi habura gushyira hamwe guhagije hagati y'abasirikare na guverinoma ngo kuko hari bamwe muri bo bifuza kugirana imishyikirano n'umwanzi bonyine. Nyiramasuhuko yanditse ko muri iyo nama y'abaminisitiri yo ku itariki ya mbere Kamena mu mwaka w'1994 haganiriwe kandi ku bijyanye no kugura imbunda, amasasu n'ibindi bikoresho bya gisirikare. Nyiramasuhuko yanditse ko guverinoma yatanze amafaranga angana na miliyoni 9 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, izo miliyoni zose zo kugura intwaro mu Misiri, hakaba n'andi mafaranga angana na miliyoni 4,200,000 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo kugura intwaro binyujijwe ku witwa Dominique Yvelemoni w'Umufaransa, bigakurikiranwa na Colonel Theoneste Bagosora ndetse na Lieutenant na Colonel Engineer Jean Bosco Ruhorahoza. Nyiramasuhuko kandi yanditse ko hari n'andi mafaranga miliyoni 2,200,000 y'amadolari ya Amerika yaramaze amezi 7 yaratanzwe mu kugura intwaro. Hakaba hari ikizere ko intwaro zari kugera mu Rwanda, garantie de livraison. Nyiramasuhuko yanagaragaje ko Karamira ari mu butumwa mu mahanga bwo kugura intwaro ariko yarataragaruka. Muri agenda ya Jean Kambanda bigaragara ko muri iyo nama yo ku itariki ya mbere Kamena mu mwaka w'1994 guverinoma yemeje ko Banki ya Kigali igomba guhatirwa gutanga amafaranga y'amadevize kugira ngo izo ntwaro zishobore kugurwa. Iki kibazo cy'ahantu guverinoma izakura amafaranga cyananiswe na Ngirabatware muri agenda ye, agaragaza ko mu nama yo ku wa gatandatu Kamena mu mwaka w'1994 guverinoma yemeje ko amadevize ari muri sonerwa agomba kuvanwa yagakoreshwa. Muri agenda ya Kambanda irebana n'inama y'abaminisitiri yabaye ku wa kane Kamena mu mwaka w'1994 handitse ko inama yanaganiriye kuri gahunda yo gushaka abacanshuro bunganira ingabo za Leta bagira ku 1,500. Mu nama Kambanda yakoranye n'abakuru b'ingabo na jandaromori yo ku wa gatanu Kamena mu mwaka w'1994 nk'uko bigaragara muri agenda ye, hemejwe ko abo bacanshuro bazashakwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu Bubiligi. Inama yo ku wa kane Kamena mu mwaka w'1994 kandi yemeje ko umujyi wa Gitarama wigaruriwe n'ingabo za FPR Inkotanyi, ariyo mpamvu muri iyo nama hashyizweho perefe w'umusirikare Majoro ukurikiye Yezu Jean Damascene asimbuye Fidele Uwizeye. Mu nama ya guverinoma yabaye ku wa gatandatu Kamena mu mwaka w'1994 agenda Jean Kambanda igaragaza ko hasohowe andi mafaranga menshi yavanywemo kontaro ebyiri zo gutumiza intwaro mu Bushinwa. Kontaro ya mbere yari igizwe na miliyoni 1,600,000 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indi ya miliyoni 2,200,000 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi nama yanagaragaje ko hari kontaro guverinoma ya Jean Kambanda yari yasinyanye n'Umufaransa batavuze izina wiyaje kumenyekana nyuma ya Jenoside n'uwitwa Dominique Yvelemoni wari ufite sosiyete y'ubucuruzi yitwa DYL Invest, ikaba sosiyete yari ifite icyicaro ahitwa Annecy mu Bufaransa. Muri agenda ya Kambanda ivuga ku byaganiriweho mu nama y'abaminisitiri be yo ku wa kane Kamena mu mwaka w'1994 yanditse ko isura ya guverinoma yari mbi cyane mu mahanga, hakaba hagomba gukorwa ibishoboka ngo bayikosore. Jean Kambanda ntiyavuze ko icyateraga kwangirika kw'iyo sura ari ubwicanyi yakoraga na guverinoma ye. Rero amateka arabizi ko nta yindi mpamvu itari Jenoside kuri Abatutsi yari irimo ihindanya isura yayo. Nanone muri agenda ye Kambanda avuga ko Ubufaransa bwiteguye gufasha ariko ko bwasabye ko Kambanda na guverinoma ye bakwihutira gushaka ibimenyetso bigaragaza ko Uganda ihufasha FPR Inkotanyi, bityo Ubufaransa bukabigira impamvu zo gusobanura ubufasha nabwo bwiteguye guha guverinoma ya Kambanda. Ingamba z'icyo gikorwa cy'itumanaho zigaragara neza muri agenda ya Ngirabatware.
aho yanditse ku inama ya guverinoma yo kuwa gatandatu kamena mu mwaka w'1994 yemeje isinywa ry'amasezerano ya sosiyete eshatu zizobereye mu itumanaho cyangwa se communication zo mu Bufaransa no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizabafasha guhisha ikorwa rya Jenoside. Banemeza ko Perezida wa Repubulika na Minisitiri w'Intebe bagomba gukora ingendo zisobanura urugamba barimo no kuvuga Jenoside. Ni nabwo hemejwe ko Perezida Theodore Sindikubwabo bagomba gukorera urugendo Addis Abeba muri Ethiopia mu muryango w'ibihugu bya Afrika gukora ikiswe lobbying cyangwa se ubuvugizi mu bihugu bya Afrika kandi gakorwa intambara yifashishije itangazamakuru guerre médiatique. Ngirabatware yananditse ko mu nama y'abaministiri yasanze mu ntera hamwe no mu basirikare harimo abafashwe neza kurusha abandi bikaba biteza ibibazo by'ubwumvikane buke kandi bakeneye gushyira hamwe mu guhashya umwanzi. Iyi nama yo ku gatandatu kamena mu mwaka w'1994 yanavuze ko mu ngabo z'igihugu harimo ibyitso, bamwe muri ibyo byitso ngo bakaba ari abatutsi, ariko ngo no mu banyanduga harimo ibyitso kubera ikibazo cy'amacakubiri ashingiye ku turere regionalisme. Iki kibazo cyananditswe na Kambanda muri agenda ye ahavuga ko amacakubiri hari mu ngabo, ariko kongera ko ikibazo cy'ibyitso muri gendarmerie nta kwiye kugikabiriza. Nyamara nubwo Kambanda asa n'utesha agaciro iki kibazo cy'amacakubiri muri gendarmerie ni ukubeshya. Mu nama zitandukanye zabanjirije iyi ngiyi nk'iyabaye ku wa kane kamena mu mwaka w'1994 amacakubiri muri gendarmerie yaganiriweho cyane. Muri agenda ya Kambanda hagaragara ko muri iyi nama banatekereje gusimbuza General Ndindirimana Auguste ku buyobozi bwa gendarmerie, bakanasuzuma lisiti y'abakandida bashobora kumusimbura, ariko ntihagira uwo bahurizaho. Mu bakandida baganiriweho harimo Koloneli Nyirimanzi, Koloneli Rutayisire, Koloneli Ntiwiragabo na Koloneli Rwarakabije. Ngirabatware wiyanditse ku iyo nama yo ku wa gatandatu kamena mu mwaka w'1994 yanemeje gukaza imikorere ya autodefense civile, guverinoma igaha abaturage uburyo bwo kuyikora kandi gashishikariza abavuye mu byabo kubisubiramo. Kugira ngo ibyo bishoboke, Ngirabatware yanditse ko guverinoma yemeje ko hagomba gushyirwaho imikorere ya autodefense civile muri buri komine na buri segiteri, kandi ba minisitiri bakamanuka bakegera abaturage bakajya gukurikirana umunsi ku munsi imigendekere y'iyi gahunda aho gukora inama z'abaminisitiri buri munsi mu biro. Ku wa gatanu kamena mu mwaka w'1994 Minisitiri w'Intebe Jean Kambanda yakoresheje inama abakuru bose b'ingabo na gendarmerie yo gukaza ingamba z'intambara no kurangiza imirwa ry'abatutsi aho bari bataricwa. Iyi nama yafatiwemo ibyemezo byo kongerera urubyiruko imyitozo ya gisirikare no kuruha intwaro. Iyi nama yatumijwe na Minisitiri w'Intebe yari igamije ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere kwari ukureba uburyo guverinoma ya Kambanda n'ingabo zayo bakwisuganya ngo barebe ko bareka gukomeza gutsindwa intambara barwanaga n'ingabo za FPR Inkotanyi. Icya kabiri kwari ukwiga uburyo Jenoside yo kumaraho abatutsi yakomeza gukorwa ikihutishwa hose mu buryo bwose bushoboka. Hasuzumwa uko ibintu byifashe mu bice guverinoma yari ikigenzura bya Gisenyi, Ruhengeri, Butare na Kigali y'Uburengerazuba. Mu nyandiko za Jean Kambanda avuga ko basanze umwanzi barusha imbaraga za gisirikare, bakavuga ko biterwa n'impamvu nyinshi. Mu zikomeye bavuze harimo kuba abasirikare babo bagenda bacika intege, hemejwe ko abakuru b'ingabo bagomba gusobanurira abasirikare akaga abaturage bagira igihugu cyose kiramutse kigaruriwe na FPR. Kandi muri iyi nama banagaragaje ikibazo cy'abasirikare babo w'ibisambo bagenda baba benshi ngo bakiba cyane cyane imodoka, ndetse n'ikibazo cy'abasirikare baturugamba bakigendera kandi ntibakurikiranwe bikarushaho guca intege abasigaye mu gihe cy'intambara na Jenoside. Rero hemejwe ko mu bice bigenzurwa na guverinoma bakomeza gushyira imbaraga mu gushishikariza urubyiruko kwinjira mu gisirikare, kubaha imyitozo n'intwaro. Batanga urugero kuri prefegitura ya Butare na Gikongoro, hari abagera kuri 200 batangiye imyitozo. Hashimwe ko abanyeshuri bari bacumbikiwe mu ishuri ry'ubuhinzi n'ubworozi Butare EYAVK biganjemo abaje bavanga ibyumba muri groupe scolaire de la Sare bahungishwa imirwano batangiye guhabwa imyitozo ya gisirikare muri iryo shuri. Birumvikana ko guverinoma yasabaga ko n'ahandi hose bikwiye gukorwa muri ubwo buryo urubyiruko rugakomeza guhabwa imyitozo ya gisirikare n'intwaro. Aba basore babaga bamaze guhabwa imyitozo n'intwaro, abenshi muri bo nibo bakoreshwaga mu guha intera hamwe ubufasha mu bwicanyi. Nk'abo banyeshuri b'abahutu muri YAVK Butare bakoze ibikorwa bibi byo kwica bagenzi babo b'abatutsi, babihawe mu rugero n'uwari umuyobozi w'iryo shuri mu mwaka w'1994 Theophile Mbarushimana. Niwe warashe umunyeshuri wa mbere w'umututsi mu rwego rwo guha abanyeshuri b'abahutu urugero rube bagomba gukurikiza bakora Jenoside, kandi bahita koko bica abatutsi biganaga n'abari bahahungishijwe bavanga ibyumba. Uyu Mbarushimana Theophile ni umuhungu wa Joseph Habyarimana Gitera warenye, ndetse akaba ari nawe wa mbere washyize ku mugaragaro amategeko 10 y'abahutu hari mu mwaka w'1959. Inama yanemeje ko banki zose zimurirwa ku Gisenyi hafi y'umupaka wa Kongo, bikaba byari kugira ngo bizaborohere guhita bimurira amafaranga ya leta muri Kongo igihe bazaba batsinzwe urugamba. Ibi kandi niko byagenze. Kubera iyo mpamvu
abakuru b'ingabo biyemeje gukora ibishoboka byose barwana ku muhanda wa Kigali Ruhengeri Gisenyi kugira ngo utigarurirwe na FPR Inkotanyi. Uretse byemezo bya gisirikare, hafashwe n'ingamba za politiki zirimo gukomeza gushishikariza ba prefe bose n'ababurgumestri kwihutisha igikorwa cya autodefense civile, bikaba byaravugaga kwihutisha icwa ry'abatutsi hashingiwe ku mabwiriza yanditswe na ministri w'intebe Jean Kambanda ku wa 25 Gicurasi mu mwaka w'1994 yagejejwe ku bategetsi bose barimo ba prefe na ba burgumestri. Muri ayo mabwiriza hemejwe ko guverinoma igomba kugenera autodefense civile ingengo y'imari ihagije, kongera umubare w'abantu binjizwa muri icyo gikorwa no kubongerera intwaro n'ibindi bikoresho bya ngombwa. Havuzwe kandi abantu bize cyangwa sintiti, harimo abari biteguye gufasha guverinoma muri icyo gikorwa cyane cyane ku bijyanye no kurwana urugamba rwo mu itangazamakuru, hagamijwe kugerageza kugarura guverinoma yabicanye isura nziza. Ibyo ngo basangaga bikwiye gukorwa kuko ngo ingabo za guverinoma zashinjwaga n'amahanga gukora ubwicanyi zonyine, ngo kandi bukorwa na FPR bwo ntibuvugwe. Iyi myumvire idahwitse yari kwirengagiza ko FPR Inkotanyi mu bice byose yagendaga yigarurira hari abanyamakuru b'abanyamahanga n'abakozi bo mu miryango y'ubutabazi, ku buryo haba ubwicanyi bwateguwe bayitiriye hatari kubura ababuvuga. Bagaragaje ko ubundi buryo bwo kugarura isura nziza guverinoma ari ubwo kureba uko bareshya abatutsi bamwe kugira ngo bahungire mu gice cyagenzurwaga na guverinoma, ngo bakabarinda mu buryo bwo kugaragaza ko guverinoma idashobora gukora jenoside ngo ibinacungira umutekano abatutsi bayihungiyeho. Muri inama kandi Jean Kambanda yanditse muri agenda ye ko abakuru b'ingabo bamugaragaje ko kimwe mu bituma FPR Inkotanyi barusha ubuhanga butuma igenda batsinda ku rugamba ari ugushyira hamwe kwiranga mu nzego zayo zose, cyane cyane muri politiki n'igisirikare, unité politique et militaire. Ikindi bagaragaje mu buhanga bwa FPR Inkotanyi ni uko abasirikare bayo bitanga ku rugamba batizigamye bitandukanye n'aba guverinoma, ngo kandi bakaba barahawe imyitozo ihagije n'amasomo y'imyitwarire yo mu rwego rwo hejuru kurusha abasirikare ba guverinoma. Hanavuzwe ko FPR Inkotanyi ifite uburyo bunoze bwo gutegura urugamba no gukurikirana umunsi ku munsi migendekere yarwo kandi mu bwitange bwinshi. Mu ntege nke bagerekaga kuri FPR Inkotanyi, bavuga ko abaturage batayikunda, ko rero ariyo mpamvu ubukangurambaga bugomba gukomeza mu baturage bakarushaho kubangisha FPR, bityo bashishikarizwe guhunga igihugu bose. Iyi niyo yari imitekerereze y'abategetsi bategekaga u Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu nama zabo nibyo babaga baganira, birumvikana ko jenoside cyari ikintu bashyize imbere kurusha ibindi. Aba bantu rero amateka azakomeza kubabaza amaraso y'abatutsi b'inzirakarengane basaga miliyoni bapfuye kubera izi politiki z'urwango ruhambaye. Ahano soreje igice cya mbere kuri bimwe byagarutsweho mu nama zitandukanye za guverinoma y'abatabazi. Mumenye ko tuzatsinda Inkotanyi, mumenye ko nta na hamwe tuzi ku isi abaturage bamaze kumva yuko umwanzi uwari we ari muto yari mukeya ngo abatsinde. Nanjye ndemeza ko FPR ishobora gutegeka iki gihugu, narimwe ndemeza ko FPR ishobora gutegeka u Rwanda, nkurikije ko mwese mwashiritse ubwoba, nkurikije ko mwese mwamaze kumva ko abo rubanda nyamuke batageze no kuri 10%, mwe mukaba muri 90%, nkurikije ko musigaye mujya ku marondo akaje gutata mukagafata. Niyo mpamvu mbatumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi kuri stade Amahoro. Nsubiremo kandi ndifuza ko ubwo wumva Inkotanyi zigira ibyitse hose ubu butumwa bwazigeraho nazo yuko nazo zizaba zaramaze gushyira imbunda hasi, nazo nzitumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi kuri stade Amahoro. Icyo nzikwiye gusa ni kimwe, ni uko Inkotanyi iri mu Rwanda ubu ngubu guhera uyu munsi mbivugiye aha ngaha itazashyira imbunda hasi ngo ishyire amaboko hejuru ivuga ko intambara irangije yayo itazasubira i Bugande. Mwavuga muti araturema agatima nyamara ziri igitarama ziri hose, ati buriya ni ukuturema agatima, nawe rwose yirema agatima kugira ngo arebe ko yakomeza iminsi yaba yigirayo. Inkotanyi ziturusha iki mu by'ukuri? Zaturusha ko zari zaramenyereye intambara zigashirika ubwoba
zikatwiyahuraho tuzirusha ubwinshi. Ubwo bwinshi bw'abantu nibwo bwatumye abatabazi batekereza icyo bise defense populaire, bikavuga ko buri muturage yagombaga guhabwa imbunda akayikoresha ibyo ashaka kuri bariyeri cyangwa ahandi hose agiye, yitwa ko arimo guhiga umwanzi. Nguko uko Kambanda n'abandi bakoranaga bazengurutse igihugu banyanyagiza imbunda mu baturage, babahamagarira kumara abo bakekagaho ubwitso. Niba ari imbunda bari baravuze ko twabuze, bababwiye ko zatangiye kuboneka. Nejo umukuru w'ingabo z'igihugu nawe yarabibabwiye, kandi amagambo mvuze nawe yasubiyemo. Niba rero ayavuga ari umukuru w'ingabo, nanjye nkavuga ndi umukuru wa guverinoma, nuko dufite impamvu duheraho n'ibimenyetso simusiga. Ibimenyetso ni ibihe? Iyo babwiye bati Inkotanyi ziri mu Mutara, ziri Ikibungo, ziri mu Bugesera, ziri Gitarama, ziri hose, sibyo? Inkotanyi ziri aho tuzumva zirasira, nta handi ziri. Ubungubu abasore bariya bitoza, niyo babaha imbunda 10 gusa ukagenda ukabashyira mu Bugesera uti ni muhagume, nta muntu wabarwanya, kuko niba hari umusirikare w'Inkotanyi uhari n'umwe wakomeretse ukihivuriza, ariko nta muntu uharwanira, kuko ntizishobora kubona abantu zikwirakwiza aho hose. Mujye mubyibuka namwe, mwibuka ko ari Rwanda nyamuke. Ese niba twe tubura abasirikare twakohereza iyo yose, bo baba bakura he? Baba se byakuturusha? Baba se bafite ubundi bushobozi? Icyo bakora baraza bagafata ikibunda kinini na kariya gato muvuze ku rukarasa, akagishyirana ku musozi, akagijyuma rumwe, akakiduhiriza hano hose, mwese mukwiruka. Muti twashize hari abasirikare benshi, hari twumvise igitero cy'amasasu menshi, hari ibibunda bibura amasasu arenga ijana mu isogonda. Imbunda imwe aho ari umuntu yiri inyuma gusa umwe wenyine, izo nizo zibakanga. Twamaze kubavumbura, tuzi ko ari abo ngabo bagenda bashyira hose. Noneho abaturage bamubona bakwirukanka ati igihugu nakigaruye. Twe rero icyo tuzakora ni ukujya gusubira aho ngaho mu butaka bwacu mu ntoki zacu, iyo ngiyo za Kibungo, tugasubira mu ntoki zacu mu Mutara, tugasubira mu ntoki zacu mu Bugesera. Mwavuga muti wibabwira ibyo nibanga batavaho barimenye, niba ashaka barimenye ko zikora kibarikoraho. None se bafite abo bohereza ko nzi ko ntabwo bafite, ntawe bazohereza ko ntabwo bafite, ninjyewe rero ntabwo nzahureho nabo. Baherutse kubwira kuri radiyo yabo ngo nzakomeza nangana na ngo Karago ngo ngere mu Kivu ngo nirohemo. Navuze ko urugendo nzakora ari ugusubira i Kigali, kuko nshaka ko uwo munsi mukuru uzaba mukaza nkabakirirayo. Intambara turwana ni iyanyu mwese, kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo. Ntabwo baje Inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa, namwe zirabashaka, zishaka kubamarira ku icumu, kuko aho zigenda zizenguruka hose, mu Mutara, mu Bugesera, Ikibungo, muri Gitarama, mubona ko abaturage bagenda bahunga, abadahuze zikabica. Mugomba rero kumenya kwirwanaho. Niyo mpamvu twasabye ko abaturage batozwa ibya gisirikare, bagashirika ubwoba, bakubita isasu n'ubundi. Imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa ngo nuyibona ukuko umutima ugiye ngo irirashisha. Ntabwo imbunda ari umusirikare gusa, umuntu yashobora kugira imbunda ye, barasa nawe ukabarasa kuba ufite iyawe. Nanjye mba nyifite buri gihe ngiye. Gutinya none se ziriya nsoresore z'abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki? Babarusha ibigango? Babarusha imbaraga se? Babarusha ubwenge se? Icyo barusha ni uko babarusha imbunda, bakarasa baraso ubwo ukagira ubwoba. Nawe yifate uyige, nta buhanga banditse bubamo, narasa nawe murasa, kuko tubarusha ubwinshi tuzabatsinde, kandi ndemeza ko tuzabatsinda byanze bikunze. Niyo mpamvu nk'uko mwabyumvise twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza, ubu zatangiye kuboneka, ejo iza mbere zaraje, ndumva atari ibanga. Izaje ejo tuzaziha bari abitoje bari kumwe ku rugamba hamwe n'ingabo, nitubonaho nkiyaduhe n'abaturage kugira ngo batangire bitoze. Ariko noneho iz'abaturage nazo ziri mu nzira, niyo mpamvu nemeza ko muri ya minsi nababwiye tuzaba twatsinze, kuko icyo baturushaga si izo mbunda,
ubwo nako tuzifite rero kandi nkaba narabaye twarashije ubwoba nibahagarare duhangane tubahaye iminsi gusa 10 yonyine twirinze kubya dutanga amatariki ku twasangaga tudafite ibikoresho tudafite n'ubushobozi ariko no twiyemeje gutanga amatariki kugira ngo nabo bumve ko tudashobora gukomeza kwirukanga nge nuba kuri radio bavanga ngo nzakomeza nzinga karago ngo ngenda ngenda najya ngumba mpeje ko none nzasubira ikigali nkahangana nabo ndi ikigali ntaho nzongera kujya ahandi hatari ikigali nsoza reka nshimire mwese twabanye muri iki kiganiro ahasigaye naho ubutaha mu bindi biganiro byacu uwo bategura iki kiganiro mwakurikirwa n'Ibizimana Christian naho njye wagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwa Rike Safari mwakoze cyane Imana ibarinde uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga
Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuruda, reka mbabwire. Ntimufite internet, nimusure Intsinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.